Muraho, njye ndi kubw'Imana Jean Claude, iyi ni SF Media TV. Nk'uko dusanzwe tubaganiriza ku mateka, uyu munsi nabateguriye kubagariza ku mateka y'intambara yo ku Rucunshu. Iyi ikaba yaratewe n'ikosa ryakozwe n'Umwami Rwabugili, ikaba intandaro y'intambara yo ku Rucunshu. Stay on touch, tukugezeho amateka y'intambara yo ku Rucunshu. Intambara yo ku Rucunshu bivugwa yuko yaba yaratewe n'ikosa ryakozwe n'Umwami Rwabugili. Ubutegetsi bwose ku isi bucungwa n'inzego z'iperereza cyangwa se intasi. Umwami Rwabugili we ntabwo ngo yubashye amabwiriza ngenderwaho y'Abiru b'ibwami. Amabwiriza y'Abiru iyo atubahirizwaga hatezaga ibibazo ibwami no ku gihugu muri rusange. Umwami Rwabugili kutubaha amabwiriza y'Abiru ngo niho havuye intandaro y'intambara yo ku Rucunshu. Umusozi wa Rucunshu icyo gihe wari muhitwaga Amarangara, nyuma muri Repubulika hitwa Komine Nyamabuye, Perefegitura ya Gitarama, none ubu mu Karere ka Muhanga mu Ntara y'Amajyepfo. Amateka avuga ko intambara yo ku Rucunshu yabaye mu mpera z'umwaka w'1896 bishyira mu mwaka w'1897. Intandaro y'iyi ntambara ngo yaba yaravuye ku mwami Rwabugili. Yaraze umuhungu we Rutarindwa utaragiraga nyina, ahabwa mukasa ari we Kanjongera. Ikibazo Abiru baje kugaragariza Rwabugili mbere y'uko intambara yo ku Rucunshu iba, nuko bamubwira ko Kanjongera atazemera kuba nyina wa Rutarindwa kandi nawe yarabyaye umuhungu ari we Musinga. Amateka avuga ko Rwabugili impamvu yafashe Kanjongera akamuha Rutarindwa ngo ni uko nyina we ari we Nyirabirunga yari yaratanze. Abiru bati Rwabugili yakoze ikosa ryo gufata Kanjongera akamugira umugabekazi kuri Rutarindwa, kandi yari asanzwe azi neza ko Kanjongera adakunda Rutarindwa mbere hose. Aho rero niho urwangano rukaze rwavuye. Ikindi Kanjongera niwe mugabekazi wakomokaga mu bwoko bw'Abega bwavagamo abageni b'ibwami. Nyirabirunga we yavukaga mu bwoko bw'Abasinga. Umwami wese iyo yimikwaga yagombaga kugira umugabekazi. Abiru bategekaga ko uhawe ubwami ari ifubyi yahabwaga umubera umubyeyi kugira ngo agire nyina. Abega babonye ko Umwami Rwabugili akoze ikosa bahita bacura umugambi wo gukora kudeta. Umwami Rutarindwa nibwo yahiritswe, bahita bimika Musinga. Umugambi wacuzwe na Kanjongera na basaza be aribo Kabare, Ruhina Nyiko hamwe n'umuhungu wabo witwaga Rwidegembya. Intambara yo guhirika umwami Mibambwe Rutarindwa yatangiye bakuraho igegera bye n'abari bashyigikiye ubwami bwe nk'Abiru. Iyo ujya gukuraho ubutegetsi ukoresha inzira nyinshi, ni nayo yakoreshejwe kuko babanje kugenda bikiza umwe kuri umwe kugeza bakomereje ku bandi bana ba Rwabugili batemeraga ko Rutarindwa yamburwa ubwami. Aha niho bavuga ko Rwabugili yakoze amakosa mbere y'uko atanga. Urugamba rwabereye ku Rucunshu rwateguwe na Kanjongera habuze gato ngo rumupfubane. Iyo adahita afatirana ingabo z'abatanyagwa zari zivuye mu Budaha zije kwivuna umwanzi ngo zifashe Rutarindwa gutsinda. Kabare yari azwiho ubutwari ku rugamba mu gihe cy'ingabo za muramu we Rwabugili, byatumye izo ngabo zimwumva vuba zanga kwiteranya nawe ngo hato zitikura amata ku munwa. Umwami Rutarindwa abonye ko yaneshejwe niko gufata icyemezo gikomeye, yiyegereza ibirango by'ubutegetsi harimo ingoma Karinga ariyo twakwita ibendera ry'ubu. Afata n'umuryango we bitwikira mu nzu aho kwicwa na mukase Kanjongera. Intambara yahise irangira kuko uwari ukenewe ngo yicwe yari amaze gupfa cyangwa gutanga. Kanjongera hamwe na Kabare bahise bimika Musinga, afata izina ry'ubwami rya Yuhi
ubwo Kanjongera mu ntsinzi yirambye yahise yiyambura ubugabe kazi bwa Nyiramibambwe yambara ubwa Nyirayuhi. Ingoma y'ikinyoma yahise itangaza ko Rutarindwa yari yaribye ingoma abonye se amaze gutanga yitwaje ko Musinga yari akiri umwana. Iyi ngoma ya Musinga yabayemo amahano kuko yari akiri umwana ategekerwa na Kanjongera ari we nyina hamwe na ba Nyirarumebe harimo Kabare. Abarokotse intambara yo ku Rucunshu bati Rwabugili yatanze ingoma nyiginya pe. Nyuma y'iyo ntambara ibwami havutse urwikekwe havuka imitwe ibiri kuko amazimwe n'urwangano nibyo byahawe intebe. Ubwicanyi buvuza ubuhuha ihunga riratangira ibihuha byibasiye rubanda bakicwa bashinjwa ko bagitsimbaraye kuri Rutarindwa. Ibi ngo byakorwaga bashaka guhamya ingoma ya Musinga. Icyo gihe abanyiginya bagiranye ibibazo n'abega kuko harimo itotezwa rikaze riherekejwe no guhunga. Indi ngaruka yatejwe n'ino ntambara yo ku Rucunshu nuko yatumye ibirango by'igihugu cy'u Rwanda bitwikwa bigashya. Ibyashimbujwe ibyo birango ntago byigeze bihabwa agaciro kuko abanyarwanda batabyemeraga. Impamvu nuko bavugaga ko ibyo birango by'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda byari kuzabaho igihe cyose umwana w'umunyarwanda akazabimenya. Kabarati karinga ni igiti bazabaze ikindi ariko umwana wacu yime ingoma. Abasesenguzi bemeza ko gutwika karinga ko ari byo byatumye ingoma ya Musinga na Kanjongera ari we nyina itaramba. Amateka tubwira ko nabo biciwe ishyanga ahitwa Mubaya Kongo ko ariho umwami Musinga yatangiye ko n'umugogo we watwawe n'ababirigi. Rwabugili nk'umwami n'umubyeyi wa Rutarindwa ntabwo yabeshye Abiru bituma umuryango we wicana. Ngibye bya Rucunshu yewe nari nkiri ku bw'Imana Jean Claude. Iyi nayo yari ikiri SF Media TV. Wakora subscribe, like na share tugakomeza kukugezaho amateka arambuye yaranze u Rwanda nayo hanze yarwo. Stay on touch, mugire umunsi mwiza.